ikaze ku rubuga rwacu Rising Engineer 2020. Tubashimira impamvu ko muri kumwe natwe mu biganiro byacu byatambutse, aho mwagiye muduha ibitekerezo ndetse n'ubwunganizi kuri video zacu zabanje. Uyu munsi rero turashaka kubatwara tukabatembereza none mu mujyi wa Muhanga, ariko tubereka by'umwihariko agakiriro ka Muhanga, ibyo bakora, ibyo bagezeho rwo kwiteza imbere bafasha igihugu ndetse n'abanyamuhanga by'umwihariko kubona ibikoresho by'ibanze bakeneye byo mu rugo, ibyo mu biro ndetse n'ibyo ku mashuri nk'intebe n'ibindi. Rero ibintu byinshi cyane bitandukanye, ariko cyane cyane twibanda ku bijyanye na sudire. Mu buryo bugaragara dukora inzugi n'amadirishya, ibisenge by'amazu, abakeneye ibijyanye na za muvero, ibintu byose bikeneye muri sudire turabikora. Tuje mu giturage tubona ari kure y'umujyi n'umuhanda ntabwo wari ukoze, buryo twibazaga tugana katiyo kumva akazi katunaniye kandi twari tumaze kugira kuko ari akazi kacu. Icyo gihe n'abantu barafite ko kuza hano twarugende, n'abantu baramenyereye baraza nta kibazo, bakoresha imbaho, bakoresha za mirure, bose baraza nta kibazo. Ntabwo ari udukiro twose dufite abamanegerasi, ni udukiro twatoranyijwe. Mu gihugu hari udukiriro 9 ku nkunga ya GIZ ifatanyije na Minisiteri y'Inganda ndetse n'izindi nzego za leta zirimo RDB, mu rwego rwo kuvugurura imicungire y'agakiriro. Rwanda twatangiye mu minsi ya vuba ahangaha, benshi batwitaga nk'udukinjiro, ariko ubu ngubu biragaragara ko tugenda dutera imbere. Twashyira agakiriro ka Muhanga, tugana n'abagakoreramo, tuganira n'abakayobora, kubereka no kubumvisha byinshi byiza bagezeho ndetse no kurebera hamwe ingamba bafite, ibibazo bafite ndetse n'amahirwe ahari abantu bashoramo imari. Twaganire kandi n'umuyobozi w'agakiriro, manager wako, atubwira byinshi mwashaka kumenya. Twamubajije ibibazo byinshi namwe mwibaza. Kurikira Rising Engineer 2020. Abantu badukurikira hirya no hino bicecekeye, niba utarakora subscribe rwose turagusabye kandi turakwinginga ngo udutere nawe iyo nkunga, ukore subscribe kugira ngo tumenye abantu turi kumwe, tumenye abantu dukorana nabo, hanyuma natwe kubagezaho ibyiza byinshi. Agakiriro ka Muhanga kari hafi y'umujyi wa Muhanga rwose, mu birometero bike cyane uvuye mu mujyi wa Muhanga, nta birometero 3 birimo, hafi metero 750 uvuye ku muhanda wa kaburimbo uhuza umujyi wa Muhanga, Ruhango, Nyanza ndetse na Huye. Iyo ugeze ahitwa Migozi hahandi ku Miceri, uzabona umuhanda wa kaburimbo ukata iburyo werekeza kuri TVT ya Mpanda, aho ngaho uzariho ukatira kuri metero nke cyane 750 uzageze ku gakiriro ka Muhanga. Ubwo nuba kandi nabwo uzamutse uvuye Ihuye, uvuye Nyanza, uvuye Ruhango, mbere yo kwinjira mu mujyi ugeze munsi ya Kabgayi, uzahita nabwo ukata uwo muhanda nari mvuze, uzageza ku gakiriro ka Muhanga. Uyu munsi rero twahisemo gusura kara gakiriro kugira ngo turebe muri rusange uko agakiriro kacu kameze. Hari ubukiriro bwinshi bwagiye butangira mu Rwanda, ariko twashatse gusura kangaka by'umwihariko ngo turebe karakora gate, kameze gate. Temberana na Rising Engineer 2020. Dufate rero uyu muhanda wacu uzamuka werekera ku gakiriro, nako ni umuhanda mwiza cyane wa kaburimbo, ni mushyashya, ukoze neza cyane. Ugahita ufata urwo rugendo, nibwo wabuje n'amaguru, ntago ari ahantu kure cyane, ni ahantu wagenda iminota itarenze 5 uvuye kuri wa muhanda mukuru nakubwiye uhuza umujyi, uhuza akarere ka Muhanga, Ruhango, Nyanza, Huye. Uramutse ufite akagare kakoreshamo iminota 2, ufite ikinyabiziga gikoresha moteri nka moto n'imodoka, umunota umwe nawo ni mwinshi kugira ngo ugeze ku gakiriro ka Muhanga.
tubabwira yuko udukiriro twatangiye mu minsi mike cyane ishize nyuma y'umwiherero w'abayobozi wabereye igako muri 2012. Udukiriro muri 2013 twatangiye kubakwa, aya nabwo aka kampanga katangiye kubakwa muri 2013. Imirimo yo kubaka isozwa muri 2015 mu mpera za 2015, kuryo mu 2016 imirimo yibanze yari yatangiye gukorwa muri kano gakiriro ka Muhanga. Aha wakoze tese mu gakiriro ka Muhanga ugeze ubu ngubu harakoreramwo iki, harakoreramwo bande, se umuntu yasangamwo iki? Aka ni agakiriro kuzuye mu dukiriro twa mbere kandi kari busy, abantu barakora cyane. Hano harimo ibintu byinshi cyane. Ubaka gakiriro ngo twaganiriye n'abakayobora, twaganiriye na manager y'agakiriro, karimo abagakoreramo basaga 300. Muri abo 300 harimo abagore basaga 40. Urumva yuko agakiriro kateye imbere cyane kandi gafite ibikorwa byinshi bitandukanye cyane cyane byibanda ku bubaji ndetse n'ubusuderi. Tugiye rero kwinjana mu gakiriro ka Muhanga, twazamutse hanyuma tukabatembereze tukabereke neza. Iriya nzu mureba bwa mbere hariya tuhereyeho naho bakorera ubusuderi, nuvuga ngo sudire ibyuma, inzugi, amadirishya n'ibindi. Turaza gutembereramo turebe bamwe mu bahakorera, tubaganirize. Iriya nzu ikurikiyeho hagana hepfo munsi y'umuhanda. Aka gakiriro gakoze neza cyane, imihanda yako yose irimo kaburimbo kandi irimo ibimenyetso, ibyapa n'indi byose bifasha kuyobora abantu bakagendamo. Hariya nawe nibabwiye yuko hari ibikoresho birangiye, semi fini products. Kandi hangaha mureba hangaha nahakorerwa ububaji. Hano hari hangari ebyiri zikorerwamo ububaji, hangari imwe ikoreramo iby'ubusuderi na hangari imwe irimo ibikoresho birangiye. Hari kandi indi bloke irimo ibintu byunganira agakiriro, ari bakorera ubuyobozi bw'agakiriro. Harimo na za kenkayori kandi harimo na restaurant, kurya mutsigeze muri agakiriro utahasonzera. Mu gakiriro ka Muhanga rero kimwe n'ahandi hose buri kintu cyose ni imari, ku buryo n'umurama uhari ugurishwa ukaba ari imari ikomeye cyane. Ndakubwiye ngo nawe niba ubishaka ngwino mu gakiriro ushoremo imari cyangwa ufatemo imirimo. Ahangaha niho abantu barwanyiriza ubushomeri n'abantu bashakira amafaranga bifashije imyuga. Dutembera rero nembabwiye nitugeze hano, duhere muri kino gice gikorerwamo ububaji. Muri kubona imbaho nyinshi cyane zirunze ahangaha. Izi ntago ari umutako, ahubwo nizo kugira ngo zibyazwemo umusaruro, bakoremo ibikorwa byinshi, ibikoresho byinshi bitandukanye iyo twakwifashisha mu nzu, mu ngo zacu, intebe, ameza n'ibindi byose wakenera. Inzugi zikoze mu mbaho, abashaka gusatuzamo imbaho bajya kwikoreramo ibintu byabo nk'abubaka n'ibindi. Ariko kandi turabatembezamo turebe uburyo bakora, turebe ibikoresho bafite, ndetse tunaganira bamwe mu bahakorera, twumve uko babyumva n'imbogamizi baba bagenda bahura nazo. Nababwiye ko turi buganire n'abakorera hano mu gakiriro ka Muhanga. Ubu ngubu turi kumwe n'umwe mu bagakoreramo, reka tumuganirize atubwire. Uyu nguyu kandi nawe perezida w'abakorera mu gakiriro ka Muhanga, Bwana Silvani. Ikaze kuri Rising Engineer. Ikibazo cya mbere umuntu yaheraho utangira utwibwira, ukatwibwira icyo agacukuramo hano mu gakiriro, uko mwahageze, ubundi tugenda twungurana ibitekerezo. Nitwa Soma Silvani, nkaba ndi mu bantu ukorera hano mu gaciro ka Muhanga, akaba nanjye umuyobozi. Yego, mu gaciro ka Muhanga dukora ibikorwa byose biva mu mbaho, hakaba no gusudira. Mu bikorwa byose biva mu mbaho hari ameza, intebe, utubati, ibitanda by'amoko yose byose turabikora. yego, ubundi mu gusudira nabo dusudira inzugi, amadirishya,
n'ibindi byose bisukirwa ibitanda n'intebe zari zo zisukirwa intebe z'abanyeshuri ibitanda byo mu banyeshuri n'ibindi byose bijyana no gusudira ibyo umuntu afitiye mu mbere cyose turakimukorera icyo umuntu yifuje cyose turakimukorera. iyi gahunda y'udukiriro yatangiye abantu bavuga bati wenda ntibizakunda ntibizemera tuvuye mu mujyi tugiye hirya y'umujyi gatoya, ugereranyije icyo gihe muza n'uyu munsi ko bimeze urabona ngo bihagaze bite? tuza ko byari ibindi bintu twumvaga dupfuye burundu ko twari tuvuye mu mujyi tuje mu giturage tubona ari kure y'umujyi n'umuhanda ugenda ntabwo wari ukoze ku buryo twibazaga iyo tugana bikatuyoba twumvaga akazi katunaniye kandi twari tumaze kubigera kuko ariko kazi kacu. ugereranyije icyo gihe muza twari duseta ibirenge, ariko ugereranyije n'uyu munsi ubona bitandukaniye hehe? gutandukana rwose biratandukanye cyane nta kigereranyo ntabwo wabona uko ugereranya kuko icyo gihe n'abantu bari bafite ubute bwo kuza hano kuko hari urugendo, ariko ubu n'abantu baramenyereye baraza nta kibazo, abakoresha imbaho abakoresha za mebure bose baraza nta kibazo. ubusanzwe abakiriya mugira hano mu Gakiriro ka Muhanga ni abaturuka hehe? abakiriya tugira nabo mu gihugu hose, nabo mu gihugu hose cyane cyane n'ab'i Muhanga, ariko mu gihugu hose badukoreshaho kuko tugira amariho ko turi mu gihugu hagati, hari utajyana ibintu bitare ujyana, hari n'abandi babona ibyo twakoze bakavuga ati nzagurira aha, cyangwa se n'ubusanzwe tuzi nawe akaza abakure, abo bose baraza cyane cyane nk'intebe z'abanyeshuri ntekereza ko nyinshi zakorewe muri aka Gakiriro. Yego. ubusanzwe abantu hari gahunda ya Made in Rwanda isanzwe, ubona aka Gakiriro kari kubafasha kugira uruhare muri Made in Rwanda, bimeze biti? Made in Rwanda n'undi niyo dukora kuko dukora ibintu by'inyarwanda, ariko gukora tuvuga ngo twagemura hanze byo biracyari kure kuko hari nk'ibyashoboka tukabikora bikagenda, ariko gutunganya neza ibintu twavuga ngo byajya ku isoko mpuzamahanga ntabwo byoroshye. murabona habura nk'iki kugira ngo abantu bakora muri aka Gakiriro bakora ibintu byabasha kujya ku isoko mpuzamahanga? ubundi ukurikije uko kubatse niyo mbogamizi yonyine, naho ubundi abakozi barahari n'ibikoresho birahari, dushobora gukora ibintu ku ngero za ngombwa kandi tugakora ibintu bitunganye, ariko ugereranyije n'uko kubatse niyo mbogamizi yonyine nta yindi. ubona mu buryo Agakiriro kubatswemo wenda hari n'ahandi hazubaka utundi dushyashya, hakosorwa iki kugira ngo ibintu bikorerwe hano bibe byajya ku rwego mpuzamahanga bitwa byohereza hanze? ubundi mu Gakiriro hagombye kuba cyane cyane mvuze nkanjye kuko mbaza nko mu ibarizo hagombye kuba hatandukanye, hakaba ahagenewe imashini, ahagenewe guteranyiriza, aho umuntu asenera n'aho umuntu ashyira ibyuzuye, ndetse hakageraho n'aho umuntu abika imbaho hatunganye. ibyo byose rero nta bihari, biravangavanze. mu by'ukuri muravuga nk'amwe abagakoreramo, mubona hajyamo umushoramari wenda kongeramo ibikorwa remezo, ni leta mwumva yabyongeramo, cyangwa namwe mu babibaha mwabyikorera mukakazamurira urwego? natwe duhawe uburenganzira twakwishyiramo tukabikora. mukabikora? ubwo burenganzira ninde ubabuza? ubwo burenganzira ntawe utubuza, ariko uburyo bwo kubisaba nibwo tuba tutarageraho. Yego. hano nabonyemo imashini zitandukanye nyinshi cyane mu gace ka hano k'ibarizo. izi mashini mukoresha ni imashini zigezweho, ni iza kera, byo bimeze bite? imashini dufite nyinshi ni iza kera, ariko harimo n'izigiye ari nshyashya, kuko imashini nshyashya ziza ubu ngubu ziba zoroshye, hari nyinshi zitahangana n'Agakiriro uko dukora. ziba zoroshye, usanga zikoze mu byuma byoroshye, mbese urebye muri make zipfa ubusa. imashini z'iki gihe ziza ubu ngubu kuko twagiye tureba ahantu ziri, ntabwo zishobora guhangana n'uko tubazi imbaho akazi kabonetse. Uvuga ngo imashini zanyu nubwo ari izakira ariko zirakomeye cyane, ahubwo ziratanga umusaruro. abantu bashobora gutinya wenda ati ninjya mu Gakiriro barampenda, wowe urabivugaho iki? umuntu aje gukoresha no mu Gakiriro ari umuturage ashaka akantu kamwe, ubwoba bw'uko yahendwa ntacyo babivugaho buriya? nicyo navuga,
namutinyura mvuga nti mu Gakiriro ubundi harahendutse cyane ko ni ku isoko. Ku isoko buryo iyo uhageze uhitamo ubuhendukisha kubaza abantu bose kandi bose bakora ku buryo utabacika. Niyo mpamvu rero buri muntu wese agukaturira. Ntabwo waha urugero rwa hafi nkurikije nk'ukuntu kera twakoraga tugitandukanye, ibiciro kugeza ubu ntabwo bizamuka cyane kuko twabaye benshi twese tuba dushaka gukora. Ubwo rero uko turwanira abakiriya niko ibiciro bigabanuka kunguka make ariko ukagerageza gukora byinshi. Kuba abantu bakorera hamwe batandukanye hari icyo mubona mwunguranaho mu bumenyi, wenda kuba hatari icyo umuntu yigira ku wundi, uriya hari icyo namwigiraho na hari icyo yanyigiraho. Ubu icyo mbona ni uko n'utari uzi kubaza yarabimenye, kubera ko ubizi ntakorera mu bwihisho, akora ku mugaragaro, ubishatse akamureba n'icyo ukoze niyo yaba ari modeli wahimbye uwo munsi aho kujya kuyirangiza n'undi yayigutanze. Kuba wakwikorera modeli umuntu akayitwara ntabwo ubona nk'imbogamizi ibirimo, ariko ngewe mbona nabyo bituma umuntu yiyungura ubwenge akamenya uko akora vuba na vuba akirinda, wenda bakajya kubimenya nawe yakuye imana. By'umwihariko wowe nk'umuntu dusuye, ubutumwa waha abantu badukurikiye hano ku rubuga kuri Rising Engineer ni ubuhe? Ubutumwa nabaha abatwumva nuko bajya batugana, nubwo dufite abakiriya, hari abatwumva bakorera hirya y'Agakiriro, abo nabo bagomba kuza mu Gakiriro, hari abatugana bakiyongera bakaba benshi, ntibajye gukoresha aho ngaho iyo byatari mu Gakiriro. Wowe by'umwihariko umuntu agushaka yakubona gute? Rero kumbona nimero za telefone na email, nimero za telefone 0788 Turakomeje kandi tubatembereza mu Gakiriro ka Muhanga. Tuvuye hano rero hakorerwa ububaji, tuganira na perezida w'abakora hano mu Gakiriro Sylvain, arakoze cyane tumushimira. Tubatembereza kandi tubereka ibintu biri hano bikoze kandi birangiye. Uri kubona hano zino nzugi nziza cyane, abantu benshi bajya kuzishakira mu Kigali cyangwa bagura izivuye mu bindi bihugu nko mu Bushinwa. Ndakubwiza ukuri ko ziranzugi abantu bazana na hano zirahari, abantu barazikora. Urabona ko uru rugi nta rutari n'ubwo abantu bajya kugura zivuye mu bihugu by'amahanga. Mureke ko gutagaguza amafaranga yacu tujya kurangura ibintu mu mahanga kandi bishobora gukorerwa hano iwacu mu Rwanda. Abantu bafite imishinga kandi namwe y'ubwubatsi bashaka inzugi nziza, zaba ari inzugi nk'izo munangaha zikoze muri triplex zihendutse, mwazibona ku buryo bworoheje hano mu Gakiriro ka Muhanga. We nyaruka utange komande, ubundi ibintu byose ahita bikugeraho ku buryo bwihuse. Murabona hangaha izi ntebe z'amashuri, izi ntebe zijya mu mashuri ndetse n'ahandi hirya no hino imeza, amameza aranga muri kuyabona. Hano hari imeza nziza cyane. Hangaha naho bashyira ibintu biri semifini, ibintu bigikorwaho bikenewe uturimo two kunoza dukeya, ibi ntabwo byuzuye. Nabyo twavugana mu kanya mwabyumvise Bwana Sylvain atubwira ati hano dufite ikibazo cyaho gushyira ibintu birangiye. Ubu ngubwo duhamagarira abashoramari kuza gushora imari hano mu Gakiriro. Duhamagarira abashoramari kuza gushora imari hano mu Gakiriro. Mwumvise ko hari amahirwe umuntu yabyaza umusaruro, nko kubakaho izindi hangari hano aho abantu bajya bashyira ibintu birangiye, cyo bita showroom. Hari kandi kumisha imbaho, serivisi yo kumisha imbaho nayo hano uje wayishyiramo amafaranga nayo yabyara amafaranga, ndetse uzanye n'irindi koranabuhanga ryafasha gukora ibintu bituma dupiganwa ku isoko mpuzamahanga. Karibu rero gushora imari hano mu Gakiriro ka Muhanga. Ubu rero tuvuye hano, ariko reka dusure hano bakorera ubusuderi. Munyakayanza Emmanuel. Munyakayanza nawe ukora mu Gakiriro ka Muhanga, wowe hakora iki? Ndasudira. Sudira ibiki Munyakayanza? Inzugi n'amadirishya. Umuntu utakuzi, utazi ibyo ukora, wamubwira iki ngo agane kano Gakiriro ka Muhanga? Umuntu utanzi ntakamushikariza kuza umusuderi kuza bakoreramo. Yego. Tugafatanya twese tugahuriza hamwe. Hanyuma address yawe ubundi ubusanzwe uboneka hehe umuntu agushaka? Ni hano mu Gakiriro. Hano mu Gakiriro n'abandi batandukanye. Reka turebe uyu nguyu nawe ukorera ngaha, nawe atwibwire, atubwire n'icyo akora, twumve nuko bakora no mu Gakiriro
Kamuhanga Rising Engineer 2020. Murakoze, nitwa Ntirenganya Emmanuel. Ahangaha mugeze rero ni mu Gakiriro ka Muhanga. Iki kibanza cyangwa se parcelle ikoreramo company yanjye bita Amani Kivoka Limited. Dukora rero ibintu byinshi cyane bitandukanye, ariko cyane cyane twibanda ku bijyanye na sudile. Mu buryo bugaragara dukora inzugi n'amadirishya, ibisenge by'amazu, abakeneye ibijyanye na za muvero, ibintu byose bikeneye muri sudire turabikora. Yego. Kandi tubikora mu buryo bwa kinyamwuga, kuko nk'ibyumba dukura tugikurira ku ruganda. Hari inganda zitandukanye zihinda ziduha zikorera mu mujyi wa Kigali, bityo bigatuma tubasha gukatura. Ku biciro by'ahandi usanga ibiciro byacu biri hasi cyane par rapport n'ahandi, kuko tubikora mu buryo bwa kinyamwuga. Ubusanzwe abakiriya banyu baturuka hehe? Abakiriya bacu ni abaturage bakikije uyu mujyi wa Muhanga. Yego. Uyu mujyi wa Muhanga uri au centre y'igihugu, bivuze ko amajyepfo aratugurira, iburasirazuba, amajyaruguru, ahantu henshi hatandukanye tubasha kuhagemura ibikoresho byacu, kandi biba biri karite, bikoze mu buryo bwiza. Murakoze. Umwihariko wa Amani hano muri kano Gakiriro ni uwuhe? Umwihariko wa Amani ni ugukaturo. Twebwe turakatura, ibiciro byacu biba biri hasi par rapport y'ibyahandi, kuko twebwe duproduza byinshi. Kwa guproduza byinshi bituma n'ibiciro byacu bikatuka. Hari abantu bajya bavuga yuko ibintu bikorwa mu Rwanda ngo bidakomeye, bitameze neza, bababwira iki? Reka oya, ni ukuvuga ngo mu Rwanda tuhakorera ibintu bikomeye, mu buryo bugaragara ni twebwe ubwacu tuba twabyikoreye, kandi nkangewe director manager wa company mbasha kubyiberamo. Ikindi dufite abatekinisiye babizi, kuko dufata abatekinisiye babyigiye bafite n'amacertificate, bityo rero tubasha gukora ibintu biri karite. Bifite karite. Watanga icyizere ko umuntu ashaka ibikoresho by'ubwubatsi cyangwa afite umushinga w'ubwubatsi wese yazaba hano muri Amani mu Gakiriro ka Muhanga akabegera mukamufasha? Rwose ni karibu twamufasha, icyo yaba akeneye cyose twakimukorera. Murakoze. Ugushaka by'umwihariko yakukura adresse yawe, ataje hano mu Gakiriro ashaka kukuvugisha, adresse yawe yakukuraho ni iyi? Adresse yanjye ni ukuvuga ngo ahangaha naho dukorera. Mu busanzwe namuhana nimero yanjye ya telefone. Yego, nimero yawe ya telefone niba wayivuga nta kibazo? Yego. Ni 0785. Yego. 112. Yego. 181. Mwakoze cyane bakurikiye Rising Engineer, turi mu Gakiriro ka Muhanga, turi ku ruhande rwaho basudirira inzugi, amadirishya n'ibindi byose. Mwumvise ko hari company nyinshi zisobanutse, kandi ibyo bakora muri murabibona. Ugaba bishakana babwira iki? Akanimero k'uyu mugabo turagashyira hano hasi, muze kureba murakabona, ubundi mumuhamagare abageze ibikoresho mukeneye. Twakomeje kandi dutembera tureba n'ahandi hari serivisi zunganira Agakiriro. Murabona ahangaha ugeze mu Gakiriro ka Muhanga ntabwo gucwa n'inzara n'inyota. Harimo restaurant imeze neza, ikiye kandi isukuye. Harimo kandi abandi bakorera ubucuruzi bwa kenkayori, kugira ngo bufashe bano banacururiza bakorera amahanga kubona ibikoresho by'ibanze bakenera mu mirimo yabo ya buri munsi. No haza zitwaje akantu mu kofi yawe kugira ngo nyine wicire akanyota, ntabwo inzara n'inyota ntabwo bizagutsinda mu Gakiriro ka Muhanga. Ariko kandi mbona ko n'izindi serivisi nziza cyane zifasha abagenda mu Gakiriro. Ubona ko ino restaurant rwose irakeye, ifite isuku rwose, ntabwo watinya kuyicaramo ngo wice akanyota cyangwa ufata amafunguro yawe. Nyuma y'ahangaha rero tugiye gusura manager wa Gakiriro kugira ngo tumubaze byinshi tutabashije kumenya, mu buryo tutabashije kubonera hano, twumve imikorere ya hano,
ushaka ikintu nabigenza ate, ushaka gutanga komande, ugize ikibazo hano mu Gakiriro yabigenza ate, uramutse ugira ikibazo hano wakwitwara ute? Ese ubundi Agakiriro gakorerwamo bande, washora imari hehe? ntabwo ari udukino twose dufite abamanegers. Ni udukino twatoranyijwe mu gihugu, hari udukiriro 9 ku nkunga ya GIZ ifatanyije na Minisiteri y'Inganda ndetse n'izindi nzego za leta zirimo RDB mu rwego rwo kuvugurura imicungire y'Agakiriro. Agakiriro buriya kamaze kubatswe muri 2012. Igitekerezo cyo kubaka cyaje muri 2012 giturutse ku mwiherero w'abayobozi bakuru b'igihugu wabereye i Gapo mu Bugesera. Hanyuma dutangira kubaka muri 2013, twuzura ahagana muri 2016. Ni ukuvuga ko hashize imyaka hafi 5 udukiriro mu gihugu hose dukorerwamo. Tuvuze bwira ngo Agakiriro ka Muhanga, Agakiriro ka Muhanga kubatswe ryari? Agakiriro ka Muhanga katangiye n'ubundi kubakwa muri 2013. Kuzura ryari? Kuzura muri 2016. Yego. Batangira kugakoreramo, abagakoreramo ni abagiye baturuka mu mpande zitandukanye mu makaritsiye y'umujyi wa Muhanga no mu nkengero zaho. Batangira baza biyongera kugeza ubwo uyu munsi n'imyanya yanarangiye. Ubu ngubu kano Gakiriro karimo ibihe bice by'ingenzi, izi serivisi twasanga hano mu Gakiriro ka Muhanga? Ubu kagaragaramo imyuga 2. Umwuga w'ububaji nawo ufata umwanya munini nka 75%, akagaragaramo n'umwuga w'ubusuderi. Kugeza ubu niyo myuga dufitemo, ariko ubutaka Agakiriro kubatseho ntabwo bwose bwubatseho amazu. Nihaboneka ubushobozi naho hakubakwa, abagakoreramo bagenda biyongera, akazamo n'indi myuga. Umuturage utuye hano mu mujyi wa Muhanga, Agakiriro kano kamumariye iki? Harimo benshi bagaturiye babonyemo akazi, icyo ni icya mbere. Icya kabiri, harimo abakoze ubucuruzi batari basanzwe bakora bitewe n'umubare munini w'abaza gukorera kuri uyu musozi, nabo binjiza amafaranga. Iki nanone bagize inyungu yo kubona ibikorwa remezo bibegereye, nk'uko wagiye ubibona kuva mu mujyi wa Muhanga kugera hano ni kaburimbo. Icyo ni igikorwa remezo kitari kuhagera iyo hataza Agakiriro. Ikindi cya kabiri nanone, ubu aka Agakiriro kubatse ku musozi n'ubundi wagenewe kubakwaho inganda mu karere ka Muhanga, iyo bita economic zone. Yego. Ubwo ni nk'icyanya cy'inganda wenda? Ni icyanya cy'inganda. Yego. Agakiriro ka Muhanga ariko kakaba gafite umwihariko kuko ni cyo kigo cya mbere cyahageze kirimburiye izindi nganda zaba ziteganya kuza gukorera hano. Harimo abakirimo kubaka, barimo kuza buke buke, ntabwo baraba benshi. Urumva rero Agakiriro ka Muhanga gakuriye inganda zose zizakora kuri uyu musozi. Ugereranyije abantu bakorera hano mu Gakiriro abenshi ni urubyiruko, ni abantu bakuze, biravangavanze? Yego, nibyo. Buriya tumenyereye ko ubundi umwuga w'ububaji ku ikubitiro n'abantu basheshe akanguhe bize kera amashuri y'imyuga za Serayi n'andi mashuri yahozeho kera y'imyuga, yewe n'abize imyaka y'uwa 7 n'uwa 8 barabazaga. Ariko muri iyi myaka ya vuba, aho amashuri y'imyuga agiriyeho, leta y'u Rwanda ishyira amashuri y'imyuga TVET, ubu harimo kuza rwose abana bakiri batoya bayarangijemo, tugira baza kwimenyerezamo imyuga ndetse byanarangira bakabonamo n'akazi. Ntabwo navuga ko abiganje hano ari abakuze, ahubwo ubu ngubu abatoya barimo baragenda baruta umubare abakuze. Iyo ugereranyije abana urubyiruko barimo kuza hano mu Gakiriro, n'ubumenyi baza bafite, ubushake bazana mu Gakiriro, urabona uburyo formation barabonye n'ibikorerwa hano, urabona byunganira na gute? Nihe abantu bashyira imbaraga? Abana bavuye mu mashuri y'imyuga baba bafite ibyo bize nka teori, ariko n'ubundi wabongera aho bimenyereza, gusa ntabwo navuga ko hahagije.
iyo bageze hano rero bashyira mu bikorwa bya bindi bize ku ishuri iwabo, barushaho kubinoza no kubyumva no kubikora neza. ubwo ni ukuvuga ko Agakiriro ari n'ahantu heza amashuri yigisha iby'imyuga yakohereza abana gukorera kwimenyereza umwuga cyane rwose niko bimeze. kuko ubu tugira n'amashuri adukikije nka TVET Mpanda, TVET Kivumu na TVET Muhanga, baza kwimenyereza imyuga hano. Bohereza abanyeshuri babo muri stage, hanyuma tukabakira bakimenyereza bagasubirayo, ariko ubwo ni nako ababakoresheje babarambagiza, hari igihe barangiza babahamo akazi. mu by'ukuri noneho Agakiriro ni n'ahantu heza urubyiruko rurimo kubonera umurimo, cyane cyane abize imyuga. Cyane rwose niko bimeze. Ariko hano nta bagore benshi nabonyemo, abantu b'igitsina gore ntabwo imyuga barimo kuyitabira. Hari abagore ntabwo ari benshi, ariko barimo buriya sinzi niba witegereje neza, ntabwo waza mu Gakiriro ngo abantu bakoramo hano bose uhabasange. hari ababa bagiye gukorera hanze, hari ababa bagiye ku masoko, ababa bagemuye, ababa bagiye gushaka amasoko n'abakiriya. Ntabwo ubusanzwe hano dufite Agakiriro ka Muhanga gakoramo abantu barenga 320, ariko ushobora kuza ugasangamo abantu 150. Ntabwo bose baba bahari umunsi umwe. Buriya rero n'abagore barahari, uretse ko bakiri bakeya birumvikana. Murabizi ko nyine imyuga, amateka yacu ntabwo abagore bagiye, igitsina gore cyagiye kiyitabira cyane, ariko ubu hari impinduka kuko no muri ayo mashuri navugaga yigisha imyuga twakiramo n'abana b'abakobwa baza kwimenyereza, rimwe na rimwe bikarangira babonyemo n'akazi. Gusa byo baracyari bakeya. Urebye uko imirimo ikorwa hari n'uko akazi gateye, umwana w'umukobwa yatinyuka akaza akajya no mu Gakiriro, akajya mu bandi hamwe n'abasaza be agakora nta kibazo. Nta mwihariko ku bagabo cyangwa ku bagore. Akazi k'ububaji yewe naho k'ubusuderi ntabwo gasaba imbaraga z'imirya, gasaba kuba ufungutse mu mutwe, mbese ni akazi tekinike. Hari icy'ingenzi rero kuri igitsina gore ni uko bitinyuka kandi bagenda biyongera, kubera ko ni akazi kabamo amafaranga. Iyo baje bagakora bakabonanya amafaranga, baratinyuka, ejo umwe akabwira undi bakagenda biyongera. Nk'ubu aho nahagereye umubare w'abakobwa nahasanze warazamutse, ku buryo nahasanze abagera nko batagera no mu 10, bamaze nk'amezi hafi 9, ariko ubu dufite abagore bakabaka muri 40. Nubwo utaje ngo basange hano bose, bakora imirimo itandukanye. Muri iyi minsi hari abantu nyine, kandi birumvikana hari ikibazo cy'ubushomeri mu rubyiruko. Ese aha mu Gakiriro ni ahantu twakangurira abantu bize amashuri y'imyuga za kaminuza kuba baza hano bagashyiramo imbaraga zabo bakinjira mu Gakiriro bakahabona umurimo wabahesha amafaranga koko ababeshejeho, abatunze, yagira icyo afasha umuntu mu kwivana mu bukene. Yego rwose nibyo, ndetse n'abashora n'amafaranga ni ahantu heza ho gushora. kuko buriya ushobora kwibaza uti ese ko abakora ububaji n'abakora ubusuderi ari benshi mu gihugu, naza nkahindura iki? Wigeze gukomeza ku kintu cya made in Rwanda. uyu munsi turacyakeneye innovation cyangwa se guhanga udushya mu mwuga w'ububaji n'umwuga w'ubusuderi, ku buryo ni nacyo cyerekezo cy'igihugu cyacu, ku buryo tugabanya ibitumizwa mu mahanga, natwe ahubwo tukagira ibyo twohereza mu mahanga. Ariko ibyo tuzabikesha ko twashyizemo ubunyamwuga bwinshi, tukareba ibyo dukoresheje imbaho, mbere na mbere niyo masere premier cyangwa material, hanyuma tugakomeza ubuhanga tubishyiramo tubikora, noneho bikazatuma tugera ku gikoresho cyiza ariko kandi kinakomeye. Ngira ngo nk'uko waganiriye n'ababikoramo, wenda ntibabikomojeho, ariko ubundi buriya mu mwuga w'ububaji buriya ikibazo gikomeye gihari ni ukubona imbaho zeza nziza, kuko burya urubaho rweze kandi rwumye nirwo rugena ubwiza bw'ikizavamo. Ariko nabyo ntekereza ko uko tugenda dukorana n'ibihugu byo hanze bifite amashyamba meza,
biranabizi ko hari imbaho tuteza mu Rwanda, harimo za ribuyu, harimo za muvura n'izindi. Uko tugenda dukora rero n'ibihugu bidukikije bifite amashyamba nk'ayo ngayo tutagira, n'ubwiza nabwo tuzabugeraho. Tukiri kuri iyo ngingo yo guhanga akazi no kubona umurimo, nk'umuntu wize kaminuza yaza hano mu Gakiriro akahakorera akahakura amafaranga. Turabafite benshi bize kaminuza hano, barahari benshi cyane. Abo baba barize nk'ibiki? Usanga barize ibintu bitandukanye, ariko abenshi biganje muri domaine ya gestion cyangwa se ya ekonomi. Ukabona umuntu rwose yaraje arabyiyemeza, agura amamashini akayatera aho ngaho akiyemeza uwo mwuga. Abantu bakora ibintu biri tekinike, abangaba babaza, abasudira, dufite abantu babyize ku rwego rufatika bakoreramo hano. Barahari. Nigeze kukubwira abo basheshe akanguhe bahari, abenshi ni ababyize mu mashuri yariho hambere yigishaga imyuga, ndetse usanga bo babizobereyemo cyane ku buryo ubona bakataje muri tekinisite. Hanyuma abandi benshi dufite n'abarangiza mu mashuri y'imyuga, aya ngaya y'imyuga atandukanye nibo baza. Ni gakeya twaba dufite hano abantu batagize aho bahurira n'amasomo y'imyuga barimo. Gusa tugira bakeya namwe baza gushaka akazi ibiraka. Niwe wabonye neza, wabonye harimo abasena, abakoresha imashini, yoza urubaho neza, ikora finisage. Biriya byo ntibisaba amashuri menshi, tugira n'ubundi za mendevure dukenera. Ni ukuvuga ngo hano umuntu wese yahabona akazi, urubyiruko rutize rwahabona akazi, urubyiruko rwize rwahabona akazi, abantu bafite ubunararibonye mu mirimo muri iyi mirimo bahabona akazi cyane rwose. Agaciro ni ahantu ubumenyi bwose buhurira bugahuza abantu. Ubona abasore bambaye ibisarubeti bisa, bariya ni abakarani bafite na koperative. Nka bariya abenshi bahagarukiye muri za primaire, bafitemo n'abatazi gusoma no kwandika, ariko binjiza amafaranga menshi ku munsi. Umuntu ashobora gukora nk'ibihumbi 10 ku munsi. Hano hari amafaranga. Abantu mukurikiranye rising engineer muze tujye gushaka amafaranga mu Gakiriro. Reka tugere ku ngingo y'ibiciro, ku giciro cy'ibintu bikorerwa aha ngaha. Abantu bagiye bakurwa hirya no hino mu dusantere bakoragamo tw'umujyi wa Muhanga, bahurizwa hano hamwe mu Gakiriro, kandi leta yashyizemo imbaraga nyinshi, byinshi muri ibikorwa remezo biri aha ngaha leta yabyubatse. Umuntu ushaka igikoresho aje hano mu Gakiriro yahendukirwa ugereranyije n'uko mbere byagendaga asanze umuntu aba yakoreraga iwe mu rugo cyangwa mu gikari. Guhendukirwa wenda sinzi icyo ushaka kuvuga. Ashobora guhendukirwa ageranyije wenda n'uko yajya kubigura wenda nk'i Kigali, cyangwa yabigura nko mu bandi babaji bahandi. Ibiciro bya hano ntekereza ko bitari hejuru cyane ugereranyije n'iby'ahandi. Nk'ejo bundi twari turi mu burasirazuba mu dukiro twaho, sofa ni ukuvuga saro, urayibona saro yo mu ruganiro, inaha tugurisha 400 cyangwa 450. Yego, ifite imyanya ingahe? Ibifite imyanya 7. Yego. Ho nasanze bayigurisha 800. Byumvikana ko i Muhanga mu by'ukuri ntabwo ibiciro by'ahantu avuga ko bihenze ugereranyije n'iby'ahandi. Bivuga ngo n'umuturage ushaka agakoresho ke ko mu rugo, agatebe ko kwicaraho, yaza atikandagira. Uko rwose yaba yifite kose araza bakamukorera ibingana n'amafaranga ye kandi byiza. Iyi gahunda y'udukiriro nkeka ko yunganira made in Rwanda. Ibintu bikorerwa hano twabiha cyizere cy'uko umuturage koko yaza kubigura yumva koko ikintu cya made in Rwanda aguze hano ari ikintu gifite agaciro, atari bugere mu ngo gito cyangire. Aka gakiriro ntabwo uko wagasanze ariko katangiye, hari impinduka zagiye zigaragara, ariko biturutse ku mahugurwa atandukanye n'ubujyanama bagiye bagirirwa. Kuko udukiriro urabizi aho turi, kubera ko turi muri gahunda za leta, twitabwaho ku rwego rushimishije. Babona amahugurwa, yewe n'ubu tuvugana mu minsi ishize ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuziranenge
giherutse kuza kubahugura ku bijyanye n'ibipimo ngenderwaho by'ibikoresho bikoze mu mbaho. Ese igikoresho cyiza cyujuje ubuziranenge kigomba kuba cyujuje ibihe bipimo. Bakabigisha uko bapima ubugume bw'urubaho, bakabigisha uko batera imisumari ku buryo itagaragara inyuma, kuba ibihishe mu rubaho, cyangwa se ugasanga urubaho rurateranyije ariko utapfa kubona aho ruteranyirije, kuba utabona ruhengamye, ku buryo igikoresho kiba gikoze bijyanye n'uzagikoresha. Tuvuge nk'urugero intebe y'ishuri cyangwa agatebe ko kwicaraho gakorewe umwana wo muri materineri, ntibakore intebe ijyanye n'umwana wenda mu myaka 15 ngo yicara atendetse amaguru. Ayo mahugurwa rero barayabonye, ntekereza ko kandi nayo agenda bongerera ubumenyi mu kurushaho gukora ibishobora guhangana n'ibindi biva mu mahanga ku isoko muri ya gahunda ya Made in Rwanda. Tukiri hano, ubutumwa wenda waha umuntu urimo kudukurikirana hano ku rubuga rwacu utuye i Muhanga cyangwa se n'ibindi bice by'u Rwanda ariko wifuza kugana agakiriro ka Muhanga, ni ubuhe? Ubutumwa nabutanga mu byiciro bitandukanye, wenda nka 2 cyangwa 3. Ubwa mbere ndabuha abaguzi, abagura ibikoresho bikoze mu mbaho cyangwa se ibikoze mu byuma byo muri sudire. Ntibagatinye rwose kuza guhahira mu gakiriro. Agakiriro ka Muhanga kagenda gatera imbere, ndetse ugeze kumbaza ibijyanye n'imicungire, uburyo agakiriro ka Muhanga kagize amahirwe yo kugira manenya. Turimo kugenda tuva mu mikorere ya gikorikori tujya mu mikorere iteye imbere, uburyo umuntu aza akagira ukuntu yakirwa, akagira amasezerano agirana n'ugiye kumukorera, hanyuma bakumvikana n'igihe azaza kubitwarira kandi bimeze neza, ndetse yaba atishimiye serivisi ahawe akaba afite n'urwego yabibarizamo. Ibyo rero ndashishikariza abakiriya kujya baza rwose bakagana agakiriro kandi bagakorerwa ibintu byiza. Niba numvise neza, ntabwo uciye mu ijambo, niba numvise neza, aza gukoresha igikoresho hano, yatanga komande, yagira amafaranga y'icyo cyangwa se gahunda hanye n'umukozi ubikora hano, bakagirana amasezerano yanditse cyane rwose, atayubahiriza akagira uburyo akurikirana. Hari uburyo akurikirana. Ibintu byaba ari byiza. N'ugaragayeho ubuhemu bwo kutubahiriza amasezerano, dufite mu buyobozi bw'agakiriro uko tumucyamura kandi ntazasubire, ku buryo ndetse n'umukiriya iyo atugezeho ntabwo dushobora kumuha umuntu urangwaho n'ubuhemu cyangwa se udashoboye akazi uzasebye ishusho y'agakiriro. Tuba dufite ukuntu tumuhuza n'abakiriya kandi bazanamukorera neza, ariko habyumvikane neza, ubuyobozi ntabwo bwivanga muri bizinesi z'abakorera mu gakiriro. Buri wese afite ubwisanzure buhagije mu gukora no gushaka amafaranga. Gusa twe icyo dufata, duhagarara mu nyungu z'agakiriro no mu isura yako idashobora kwandura, ngo yanduzwe n'umuntu umwe watanga ishusho mbi kubera ko yahemukiye umukiriya baje gukora. Ubutumwa bwa kabiri rero nabuha abashoramari muri Muhanga. Nk'uko nigeze kubivuga, igihugu cyacu kirakataje mu rugendo rwa Made in Rwanda. Turacyafite byinshi byo gukora kugira ngo n'amahanga yifuze guhahira mu Rwanda. Ndashishikariza abantu bafite amafaranga, yewe nakubwiye ko dufite n'amazu adahagije, bashobora no kuza bakubaka amazu babigiranyemo amasezerano n'akarere, hanyuma bagashyiramo imbaraga. Buriya hari ikintu tukibura kubona, tuvuge nk'urugero ibarizo, nta kindi kintu turikoramo. Burya akamenya ko bari wenda rivamo tuvuge nka triplex tugura mu mahanga ziduhenze. Abo bashoramari tuba cyabakeneye. Ni ubutumwa naha abafite gahunda zo gushora amafaranga, kuza gushora amafaranga mu gakiriro muri gahunda ya Made in Rwanda. Akeza karigura, nibakora byiza ntabwo isoko rizabura. Ubundi butumwa ni ubw'abafatanyabikorwa. Amarembo arakinguye, uwo ari wese wakwifuza gukorana n'agakiriro, yaba aruza acuruza, turabisesengura tukareba uburyo tubihuza n'ibikorwa mu gakiriro, yaba aruje kudufasha kongera ubumenyi n'ubushobozi, amahugurwa,
yaba ari uje gutera inkunga ibigo by'imari kugira ngo abantu biteze imbere babone inguzanyo bashore bagure amamashini ajyanye n'igihe, abo bose tubakingura amarembo kugira ngo baze bakore n'Agakiriro hanyuma impande zose zibyungukiremo. ushaka gushora imari mu Gakiriro abigenza ate, anyura hehe, yabaza nde? Ushaka gushora imari mu Gakiriro aratwegera hanyuma tukamuhuza n'inzego zibishinzwe. Agakiriro karebererwa, Agakiriro n'umutungo bwite wa leta, amazu, ubutaka n'ibikorwa remezo biriho, ari n'abaturage birumvikana, abaturage nabo ni aba leta, ariko abaturage bakoreramo nabo bafitemo inyungu zo kunguka iyo bakora. Rero utwegereye ushaka gushora imari kugira ngo Agakiriro kagumane isura leta ikifuzaho, tumuhuza n'ubuyobozi bw'akarere hanyuma bikagira umurongo binyuramo, hanyuma agakora neza atekanye. Arakoze rero manager w'Agakiriro ka Muhanga, reka tumushimire, dushimire namwe abakurikiranye Rising Engineer 2020, muduhe ibitekerezo mushaka gushyira hasi muri comments, ubundi tubashishikarize gusura Agakiriro ka Muhanga no kwakoresha ibyo mwifuje. Mwakoze cyane kuri ikiganiro cyacu uyu munsi, dusuye Agakiriro ka Muhanga kandi mbonye ibintu byinshi byiza, ariko tubijeje ko tuzasura n'ahandi, tuzasura inganda ziri mu gihugu, tuzasura ahantu hose hari ibikorwa abantu bifuza kugira ngo twungurane ubumenyi. Kurikira Rising Engineer 2020. Ni utarakora subscribe rwose mugenzi wanjye, kora subscribe kugira ngo tumenye abantu duha service uko bangana, kandi mutange comments kuri video dutanze kugira ngo tubasha kumenya uko twabakoreye, tubashe kubona uko twiyevariwa, tumenye icyo mwifuza n'icyo mushaka. Rising Engineer 2020.